abantu abantu benshi biruzanya ibikomere nk'ibyo ngibyo hari nuvuga ngabagabo abagabo abagabo bose ni bamwe nshuti yanjye bose si bamwe si bamwe ahubwo nuko wahuye nababi cyangwa se abagore abakobwa nta muzima ugihari abazima barahari ahubwo wenda nuko utarahura nawe senguhure nawe muhungu usaba umukobwa ngo muryamane cyangwa umukobwa no wiryamana nawe kubera iki nagura abashobora ko muzabana ngo nutama ngo sinabe ngo siwabyeme numva umuntu akubwira ngo muryamane before you get married ahubwo uwo muntu ikimenyetso kiza kikwereka ko uwo muntu atari uwawe umukobwa uyu munsi dufite abakobwa batari abaseriyeze we yumva gusa yaryoshya buzima kandi ikintu namaze kubona nuko ubuto bushukana ubuto burashukana ubuto buragushuka bukakwereka ko uracyaryisi uracyafite igihe ariko ubuto ntago bukwereka kuri gukura wishuko uri gusaza kandi buriya nta yindi formule yo gusaza ibaho uko ugenda bakuririmbira joyeux anniversaire umwaka ni ku myaka iri kugenda yicuma ikibazo si uko uri kwicuma imyaka ikibazo uri kwicuma n'iki wowe so ubuzima nkunda kubwira iki kindi abajene ubuto ntibukemerere meme n'abadukurikiye ntimukemerere ko ubuto bubashuka ubuto ntibukabashuke kuko ubuzima ntago ari brio nimba uri kuryise uri kuyirya ubuzima uri kubukuraho beta bamaso hakiri kare umenye icyo ushaka hakiri kare kuko imyaka iri kugenda mubwiriza niho Salomo yabivuze arabireba ngo yasanze byose ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga nta gikwe wapi ofete bido bintu sitinange mbibona siritse nk'ibi nta gikwe n'ama blague n'ama blague ntago ari bari ibintu biba biri serie nta muntu n'umutakwifuza kugira umuryango hari umuntu bisubirisha amaka kubwira ati wango nta gikwe wabari igikomere rero ariko abari igikomere kuko hari igihe twakoreye mu miryango isa nk'igoranye ugasaba umuntu nta mpamvu yo gushaka n'ubundi ntawe wacu wubatse ntawe akabibona akabikamuharezo nyinshi aba ati apo nta gikwe nuko washatse wafashwe mubimuntu aza kugutereta ari kumwemera ntago ngira ari kumwemera umugabo ni utera iyo ntambwe ko ni responsibility y'umugabo gutera intambwe akajya gudatinga noneho akabona umukobwa mujeho uwo mugabo ahita avuga ati uyu muntu uje kundatinga gutya nitugera mu rugo bizagenda bite ikaze ku bantu mukurikiranye Himbaza TV reka mvuge ngaho muherereye hose umwami imana akomeze abahe umugisha kandi tubashimira gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi amazina yanjye ni Stina nkuko mubibona twakiri umukozi w'imana ubuse nibamaze kukumenya urongera wivuge ngaho gira ikintu ubwira umuntu ukubonye bwa mbere ya murakoze Stina nitwa Jackson mugisha ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe mwiza cyane n'umwana umwe mana we ya nkabana none tumukoze imana uko ari ubivuze ndavuga butumwa nkunda imana nkabanyoboye ministry yitwa Sons of Cora cyangwa se bene Cora ya turashima imana hashize iminsi hari umuntu wigeze kumbwira ngo uri mwiza cyane ngo uri bogari uvuze ko ufite umugore mwiza mpita mbyibuka hari umuntu wigeze kumbwira ati poligami yemewe mu Rwanda njyewe Jackson namureka akangira umugore wa kabiri turashimiye cyane ibyo bintu wabivuga iki ubwo se buriya ngoma n'umujene nk'uri cye kuriya ngo wibogari nyine hari abantu akukameta akababaza oya nta mpamvu kuko buriya bibiri yavuga ngo buri kigabo cyose imana kiremeye ikigore cyangwa se buri kigore cyose imana kiremeye ikigabo so ashobora no kubona urushije njye urushije ubugare wowe nabyo bibaho so nta mpamvu gusa ndashimye imana ibaho umugisha abyumva hari nyine ndamuvugiye nkuko tubitangiye ntago turi buze kujya kure turagaruka ku mibanire n'urukundo mu rubyiruko urabizi relation nicyo kintu turi buze kwibanda duhera nko kuri icyo ntitujye kure nk'ubu ngubu nk'umuntu wumva yuko mu basore n'abakobwa yuko kubaka bishingira ku bubogari n'amataye meza n'ibiki uwo muntu koko ibyo bintu urabona ageze mu rugo byazakora
So ibyo bintu rero by'ubwiza amataye ntago ari bibi. Eh ubogari ntago ari bibi stina ntago ari bibi ariko ntago ari byo byubaka urugo. Yego. Gusa nabyo birakeneye kugira ngo urugo rubeho. Kuko navuga ko urugo rwubatswe n'ibintu bitatu. Icya mbere na amaranga mutima cyangwa se emotional part, cya kabiri ni let me say spirituality cyangwa se uburyo bw'umwuka, ikindi ni uburyo buri logique. So impamvu nari mvuze emotional part ntago wabana n'umuntu utakwa attracting. Kuko mu rugo ntago haberamo iby'umwuka gusa cyangwa bya logique gusa, no habamo n'iby'umubiri. So like nko having a sex, ntago having a sex n'umuntu umuntu ngo agire imibonano mpuzabitsina n'uwo bashakanye. N'uwo bashakanye. Nuba ngo ntago ibyo iyo gahunda yabaho hatabayeho gukururana. Uko gukururana rero ni amarangamutima aba yakuruwe n'ukuntu umuntu ameze n'ukuntu umuntu asa. So ni ukuvuga ngo emotional part irakonta cyane, niyo mpamvu ntago wajya gushakana n'umuntu utagukwa attractinze cyangwa utagukunze. Aho rero uattractinga na beauty yiwe, wenda se na part runaka uba attractable ku muntu. So ikindi cya kabiri ni logical, ugatekereza bavuga se uyu muntu tugiye kubana tuzafashanya iki. Ese nk'umugabo mfite vihe visioni kugira ngo umufasha azamfashe, kuko umugore ni umufasha, ni helper. Helper za guhelping, ariko hari ikintu kiri gukorwa. So ntekereza ko agomba kuba afite ahajya kugira ngo agire aha umufasha aza kumufashiriza. So iri ni ese bundi imitekerereze yacu irahuye. Ese donc iyo part ya logico nayo igomba kubikonta cyane. Ikindi ni spirituality, monde spirituel, donc iby'umwuka. Ese imyemerere yacu imeze gute? Ese n'umuntu tuzahoza tugasenga? Ese bo ibyo turabiwenda tuzabigarukaho cyane cyangwa turanabigarukaho cyane. Ariko ntekereza ko abo bantu bavuga ngo ubwiza ubogar ntago ari cyo gice kinini cyubaka urugo, usibye ko nabyo bikeneye kugira ngo hubake urugo. Ntago wabyirengagiza ngo bijugunye hariya, kuko nabyo birakenewe, ariko ntago ari cyo kintu kiri main ngo urugo ngo rwubakwe. Jackson, hari ikintu wigeze kuvuga kigeze gusirikira n'aka video kigeze gutrendinga, urimo uravuga ukuntu ngo umuntu ataragushimisha muri fiancée ngo akunezeze, ngo ntashobora kunezeza muri mugeze mu rugo. Abantu benshi bagiye babivugaho bitandukanye, kubera ko naka video kasirikiye cyane kagera kure cyane. Sinzi niba waragiye ubibona, barabonye feedback kuri ako kantu. Ariko se byahise bituma twibaza, abantu bagiye bakabona, ese ni ryari ushobora kuvuga ngo uyu muntu ari kunshimisha koko, bikaba byaguha icyizere yuko atazaguhinduka mu rugo? Ni ibihe bintu uvuga ngo yererasira ryoshye? Reka mbivuge gutya. Urabona nuko bagacomoye mu nyigisho ndende, hari ukuntu bene data bajya bacomoramo akantu. Ariko twavugaga kirya gihe ku muntu koko muri relationship ibintu bikwereka ko wafata decision, ikuvuga ngo uyu muntu tuzakomezanya cyangwa tuzahagarikana. Ndavuga ati umuntu utakunejeje muri relationship, umuntu akunezeza ati ntago navuga ngo ijana ku ijana umuntu azakunezeza muri relationship. Habaho kugongana, habaho utuntu, umuntu nyine ni umuntu always. Ariko hari ibintu bimwe na bimwe nk'umuntu agenda abona, kuko relationship niki? Ni urugendo rwo kumenya ngo twigane n'umuntu dushobora kuba tuzabana. Noneho nkavuga ngo uyu muntu nutangira kumwiga ukabona hari ibintu bimwe na bimwe bitari kukunezeza kandi ubibona n'amaso yawe, beta sohoka hakiri kare. Kubera iki? Iyo umuntu yatangiye kugukreatingamo doubt cyangwa se agakora ibintu gatanya kudoubtinga, wowe shima Imana kabikoze muri relationship, kuko abandi barapretendinga akazabikora ageze muri marriage atakigarutse. Niyo mpamvu twavuze ati mu rugendo rwa relationship ushyira amarangamutima hasi ukareba umuntu akweretse iki. Kuko ijana ku ijana nemera ko ibintu umuntu avuga, sometimes ibintu umuntu akora bigaragaza uwo ari we. So nimba akoze ikintu cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, ukabibona ugatangira kudautinga, ukavuga ati no, reka mpagume, reka mpagume, reka ntahemuka, uri kwiyica. Kuko umunsi none nagera mu rugo azaba bikora nta kibazo afite, atari mu bwenge ngo subirayo. Si ritungo kuba kobwa ku bahungu. Reka mbivuge gute, nk'umuhungu ukamubona utugeso runaka, utuntu runaka, umukobwa ukagenda utorera. Like nk'abakristo ukabona nk'umuhungu wenda anywa inzoga, yego, no ukajya uvuga ati no azahinduka, come on bizagenda biza, ariko ukabona no bikugenda biba too much. Natabihindukira cyangwa se natabivira
natabihagarika muri relationship nagera mu rugo ahubwo mu rugo azahindura stock donc na kinazaba gisigaye cyo gukangwa nacyo ahubwo hari giye abakobwa bavuga ati no abahungu barabuze muri iminsi reka nihangane nubwo uri kwihangana ariko mu rugo uzababara cyane so wowe rero ni nkaho kugira ngo ugere mu rugo bimeze gutya beta bihagarika hakiri kare cyangwa se mwicare mu biganire urebe ko kwanza abanza guhinduka kuko umuntu nadahindukira muri relationship cyangwa mbere ntaga zahindukira mu rugo hari nk'ikintu twahise twibaza nko kuri iri kirashino wavuze no karaka video kagiye gasirikira umuntu yahise yibaza aravuga ati se bo urabivuza ati hari ibintu nk'ubusinzi bishobora kuzagera mu rugo bikaba byinshi ariko n'igihe umuntu akwihishamo Jackson tubyirengagize hari igihe umuntu akwihishamo rwose kugira ngo akugezeyo kandi akenshi abantu babasinzi bariyerobeka akavuga ati sinzagasoma wanamuhamagara yagasomya akanga kwitaba cyangwa yeah. bari no mu kabari agashaka ukundi kuntu abigenza ariko hari ikintu nahise ntekereza ndavuga nti se nk'ubu ngubu ko akenshi wirekurira umuntu cyangwa se umuha bya bindi byose wizigamye muri mu rugo kandi nanone hakaba hari umuntu bishaka kugira ngo ngwa confirme yuko umukunda cyangwa se abone ko umukunda muri relation biranashoboka Jackson kushobora gushimisha umuntu ntimuzana bane waramutakaje izo mbaraga ngo kugira ngo umwemeze yuko umukunda hari n'igihe hari abakobwa babatendeka abahungu benshi ati ye ntaranshimisha ntaransokana ntaranezeza mu bundi buryo akarya ibya kana akagakomeza akarya ibya kana agacari akarya nk'ibyo bintu umuntu abimanaging ati kugira ngo umuntu abone ko umushimishije wenda tugendere muri kwa kundi wabivuze umuntu abone ko umushimishije kandi nanone bo uzigame na bya bindi ubikira urugo rwawe ikintu navugaho icyo kintu ikintu cy'ambere kwanza no kumenya abantu barashaka iki iyo kubera ibi bintu bya development ya technology cyane bisigaye byarazanye byahigiye bihindura abantu ku rwego rukomeye cyane ku buryo uyu munsi usanga kugira ngo ushimishe umuntu nk'iyo terme bavugaga kujya ushimisha umuntu cy'ambere no kwenda mwasohokanye naganiriye ikindi mwaryamanye ariko kibaza nubwo buryo umuntu azaboneshwa yuko umukunda nubwo buryo bwonyine mu byukuri yuzi ikintu ushaka kuko usanga no muri relationship abantu benshi bahakorera amakosa yego kubera iki kubera ko siritu nka relationship turaba Kristo turi kugana ariko turaba Kristo so mu yandi magambo hari values tugomba kuba dufite hari amahame cyangwa indangagaciro tuba tugomba kuba tugenderaho so rero iyo icyo kintu gitangiye kugenda gitakara birakwafekta kubera iki sigaye mbona abajene benshi muri iyi minsi ubona ibintu byose barabyoroheje nimba mukundana no wamusura yagusura ubwo ndababa muri ghetto ugasanga kandi imibiri yabo irakora ntagara amafera beto so imibiri yabo irafunksiona so uri kwishyira muri temptations so nka gushyiraho discipline ziguproteja kugwa mu cyaha ahubwo uri kuzigenda uzisenya so rero gushimisha umuntu muri relationship ntago bivuga ngo kuryamana ntago bivuga ngo yes ni byiza nk'abakundana mushobora kuba mwasohokana ahantu mukaganira mugasangira habonetse ubwo bushobozi imana ishima ariko nanone kumugurira ikintu runaka dushobora gusohokana tukaganira tukibaza wende urugo rwacu zameze rute tukamenyana ibiganiro biri deep kuko niko mugena mumenyana so rero ikintu gituma umuntu menya ngo umuntu aragushimisha ntaga gushimisha kwera ko mwahavize sex ntaga gushimisha kwera ko mwasohokanye gusa uzuko nibiganiro biri deep bishimisha abantu so mushobora no kugendana nk'urugendo mugakora nka walk like ya wana watu wazi mukanye muganira mukanezero ntaga ibyo bivuga ngo kwa mwasohotse ko hari n'abakundana badafite amafaranga yo gusohoka hari n'abakundana badafite ubwo bushobozi nibindi bintu bishamikiye so gushimisha umuntu rero navugaga ntagari kugushimisha Stina reka nkwereke nk'ubu ngubu nshobora kuza nkaguha isaha yanjye imwe cyangwa imasaha abiri tukaganira nkuhaye igihe urishimye so igihe ni ikintu gikomeye so ntago nkusohokanye ntago nkuguhaye gift ihenze cyangwa se ibintu kuko urukundo ntanu ruhurira n'ibintu cyo kintu kigomba kumvikana abantu bacyumve unagisobanureho neza yes, urukundo n'ibintu bitandukanye ibintu bihari ni byiza ko bikoreshwa mu rukundo kugira ngo urukundo rurusheho kugenda neza ariko nibivuze ngo ibintu biba bibuze urukundo rwo rurabuze
So nuko abantu ahubwo bagendaga bari kugenda muri no miswera ya technology navugaga kubera nabantu bari kugenda bahinduka ugasanga ibintu biri kugenda bisa n'urukundo ugasanga umuntu ndashaka umuhungu umeze gutya na gutya ufite ibi nibi nibi umukobwa ndashaka umuhungu akaba ndashaka umukobwa ufite ibintu nibi nibi ariko buri urukundo nyarukundo ntago rudependinga ku bintu runaka. Yes, so nuko abantu ahubwo bagenda bagira gute babyitiranya meme no guhinduka niko navuga Stina. Reka mite mfatiraho ngo bazi iki kibazo. Kuki umuntu yagiye mu rukundo akenshi ashakira kuri mugenzi w'icyo adafite. Urugero, hari nk'umukobwa aba yaravutse wabo barabakene akavuga ati ni ntashaka umugabo ukize muri iyi si nzagumirwa nzikorere urumva. Hakaba hari nk'umusore wenda tuvuge ntafite uburanga akavuga ati ntibishoboka ntazanye umugore waka wa wundi w'izuba ufite inzobe yaka ntago bishoboka ibi bintu ntago nzarongora bazabyihorere tubireke. Ugasanga umuntu ari kugenda gushaka cya kintu adafite abuze akennye muri we akajya kugishakira muri mugenzi ugasanga kiribanda kirabishoka ko ari ibintu bishobokana none ko ari cyakintu akennye mu mutima we. Sinzi wenda mwe nk'abakozi b'Imana mu mufite ukuntu mu buryo buri emotional cyangwa bw'amaranga mutima akajya gushaka cyakintu adakurikira urukundo akavuga ati umuntu uzampikikiza abagihagije. Stina, icyo ni igikomere. Impamvu kimbyita igikomere buriya iyo ufashe igikomere ukashaka kucyubakiraho destiny yawe cyangwa se ejo hazaza icyo kintu giye kucyubakiraho kirasenyuka. Kubera ko nimba warakuriye mu buzima bw'ubukene ukaba ati ngomba gushaka umugabo cyangwa umugore ufite amafaranga deja nubwo ayo mafaranga azaza ntago azakuvura cya gikomere. Kuko igikomere gitacinga ahantu amafaranga bo reka mbivuge gutya igikomere cy'ubukene ahantu kiba niyo amafaranga yaza hazahoreho igikomere. Ntuzasanga abantu ngewe nza abantu mu buzima busanzwe ndumucuruzi hari abacuruzi ngenge na mpura nabo cyase dukorana n'akazi gagiye gatandukanye ugasanga afite amafaranga ariko ni wa muntu utakwigurira umwenda mwiza utakwifatanga ajye muri vacances like for one week utakwifatanga sohoke ajye muri hoteli arye neza ahubwo agahora yambara ibintu bitameze neza ahora nyine urumva icyo nshaka kuvuga. Nubwo ngo mu byukuri nubwo afite amafaranga ariko igikomere kiracyarimo nubwo yayabonye ariko tu karacyarimo. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko igikomere ntikivura umuntu ahubwo icyo natanga inama ku muntu umeze gutyo wenda nibyo bavuze wenda ku buranga runaka umuntu afite nk'uburanga avuga ati dasha wowe banza wiyakire ego kuko nubundi ayo mafaranga ashobora kubabona cyangwa ubwo bwiza ashaka ashobora kububona ariko ntazabona urugo rwiza. Kuko urugo rwiza rutandukanye n'ibyo bintu abantu batekereza. So ndavuga ngo iki ukuntu nasubiza uwo muntu icyambere banze umenye ngo ufite iyo faiblesse ikindi ubanze ushaka uburyo ukiramo ukiri icyo gikomere ubanze wumve kwanza umeze neza ubone kujya kwiengaginga. Kuko Stina nugenda ukurikiye wenda ku mukobwa wenda ubwiza runaka ese ugezeyo agagira nk'impanuka itwara bwa bwiza kibyo nabyo bibaho ugasanga wenda ukurikiye umuntu ufite amafaranga amafaranga agira amababa araguruka business zirahomba umuntu agasubira hasi twagiye tubibona abantu benshi barahomba amafaranga akagenda hama uzaresista bizagenda bite. So nibyo rero navugaga kujya ku muntu focusinga ikintu runaka ibyo bintu ntahantu byakugeza ahubwo focusinga kuri wa mutima w'urukundo ntago focusinga ku bintu kuko ibintu byo birashira. Hari ikintu cyo kuvuga stress ira hanze kuvuga ngo imyaka yanjyanye abantu abantu bakajya kubaza nturarongorwa nturarongora wagiye washaje icyo kintu cyo kuvuga ku myaka pressure huti abantu bagira mu rushako ni ryari ushobora kuvuga ati uyu musore uratubwira ibintu nka bitatu yaba ari ku musore cyangwa ku mukobwa wavuga uti uyu muntu agejeje igihe byibuze cyo gushaka tutitaye ku myaka afite kuko guhera ku myaka 21 leta y'u Rwanda ikwemerera kuba warongora cyangwa ukarongorwa ni tudashingiye kuri iyo myaka umuntu ufite iyo myaka uri hejuru ayo ni ryari uvuga ati uyu muntu koko yujuje ibikwiye nk'umukobwa cyangwa se umusore w'umukristo kuba yashyira umuntu mu mago. Stina, kumbaza ibibazo bikomeye ofite ikintu
maze kubona ibintu bya relationship abantu babivugaho mu buryo butandukanye noneho ugasanga buri wese arashaka kubidrivinga mu buryo abyumvamo niyo mpamvu nanye nde kubivuga of course nkuko mbyumvamo nkuko mbizi ataza kugira umuntu undenganyiriza ibyo niyo ibiri muri nje uko ari nje so kuko bino bintu umwe akavuga ati imyaka runaka wenda umaze kubaka ibintu runaka donc usanga babivuga ibintu bigiye bitandukanye ariko ngiye ikintu umaze kubona muri marriage cyangwa ibintu bya relationship nuko marriage ntagifocusinga ku myaka yego nta myaka ibaho kugira ngo urongore cyangwa urongorwe ahubwo ni igihe igihe cyawe cyageze trust me nawe urabimenye ukora dusobanura umuntu kuna menye igihe rero n'abitaza kuko si tuenda ku bahungu cyangwa se ku bagabo hari byo bibiliya ibyerekana wenda ndaza kubigerageza kubihuza wenda ni jambo ry'Imana nk'aba Kristo ariko ubundi ntago uvuga ngo imyaka 20 ingahe ngo imyaka 30 imyaka nta mpamvu icyo nshaka gukora mbere ko musobanura icyo kintu ni ikintu cya pressure nta mpamvu umuntu agutere pressure kuko marriage ugutera pressure nuramukurwinjemo kubera pressure ukakunanira wa muntu waguteye pressure ntuzamusanga ngagufashe better wowe banza ugende gake gake pressure iri hano hanze abantu wowe kuki udashaka kuki utajya gute ariko sometimes abantu bagomba nanone kubaha privacy life z'abantu hari ibibazo udakwibaza umuntu hari ibibazo uzarongorora ryari uzarongorora rwose ubwo ugiye kumukomeretsa n'undi ari yifiteye n'icyo gikomere kindi Societe reka iduha amahoro nanone. Haibazo kwabyibushye cyane byakugira. No suzi ikibazo yagize. Kuba nanutse hari ibintu privacy umuntu atagakwiriye kwirirwa abaza. So subije rero ngo umuntu amenye igihe hari ibintu bibiliya igaragaza ku gihe cya marriage nabyitangira. Nigeze kubivugaho nabyo mu minsi yashize nigishaga. Bibiliya igaragaza Adamu na Eva. Adamu na Eva Imana yabaremye ibashyira muri Edeni. Ariko mbere yuko Eva aza, hari ikintu cyabaye mu bice bibiri. Imana imaze kurema Adamu, yamujyanye imushyira muri Edeni. Imuha ibintu bibiri. Icya mbere yamushyize muri Edeni. Icya kabiri, iramubwira ati hingira iyi ngobyi. Icya gatatu, iramubwira ati protect, rinda. Icya kane yamuhaye, yaramubwiye ati ntuzigere urya kuri iki giti, imuha ijambo. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko Eden bivuga presence y'Imana. Yego. Umuntu wese ahava akagera, umuntu wese akenera presence y'Imana kuruta umugabo no kuruta umugore. Donc ukeneye kuba muri presence y'Imana mbere yuko ushaka umugabo, mbere yuko ushaka umugore. Uzi impamvu Eva yaje asanga Adamu muri presence. Sizi kizimo kiri kumvikana. Bishatse kuvuga iki? Icyo njye mbona nuko umuntu uyu munsi nshako na marriage z'iki gihe abantu Eva yasanganye Adam Imana of course ego Eva yaje amusanga muri Edeni kuko arabizi ko yamuvanye Adam afite imibanire runaka n'Imana none atari gitangaje nuko hari abantu bajya hanze ya Edeni bakajya gukurura abantu babasanga muri Edeni icyo kintu ukoze ntagaricyo cyangwa agasohoka muri Edeni akajya kumusoka akajya kumushaka uwo muntu ugiye kwivanira hanze ukamusanga muri Edeni chunga sana. Icya kabiri yamuhaye capacity yo gukativatinga amuha responsibilities akazi umurimo wo guhingira yangobye yamushyizemo imuha akazi bishatse kuvuga iki ukeneye kubona icyo gukora mbere yuko ubona uwo mukundana umurimo ukeneye umurimo mbere y'urushako yego ikindi yamuhaye ijambo aramubwira ati kiriya giti ntuzigere ukiryaho imuhaye ijambo imubikije ikintu runaka bishatse kuvuga ko buri wese agomba kuba afite ikintu runaka Imana yavuze ku buzima bwe kumenya umugambi Imana ku buzima kumenya hajyana ubuzima bwe wibuka ikintu gikomeye igihe Eva yacumuraga ku mana inzoka imaze kumushuka Eva yafashe urubuto ararurya Eva kimara kurya urubuto nta kintu cyabaye ariko umunsi yagifashe akajya kuhaho Adamu bisanze bambaye ubusa umva icyo kintu habaye iki none dore ikintu gitangaje Imana iza kuvugisha Adamu yaje ivuga ngo Adamu we uri he undaramubwira ati twambaye ubusa bla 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 wa mugore bishatse kuvuga iki
kuki Imana itahise ijya kuri Eva direct imubwire ngo kuki wafashe urubuto uzi impamvu nuko Eva nta kintu igeze avugana n'Imana ahubwo Adamu niwe wabikijwe ijambo runaka sinzi muri kumva icyo kintu so bishatse kuvuga iki umuntu hari maturity ugomba kuba ufite kugira ngo winjire muri relationship ndetse na marriage nk'umugabo yaba umugabo meme n'umugore yego So bishatse kuvuga iki hari maturity ugomba kubugejejeho kuko Stina urugo ntagara urw'abantu wenda nturubaka nuba kuzabwira urumva ariko marriage uzashaka nabandi bose bubatse marriage azakubwira ko nta mwana ushobora kubaka marriage bisaba ntago bisaba imyaka bisaba maturity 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 ni ubukure runaka ubukure kuba ufite uruku ubukure runaka bukwemerera gukora ikintu runaka so bishatse kuvuga iki ntago nakubwira ngo imyaka nuyigeza runaka imyaka nuyigeza runaka icyo cyo nabankubeshye ahubwo maturity uyu munsi Stina unyemere mbivuge urasanga umuhungu imyaka 18 20 20 ingawe urasanga nta vision nta future ari mu bigare ari mu gukora ibintu biteye isoni ari na ubwiwe ntarasetoring ubuzima bwe ari kujya muri relationship najye muri relationship uzakomeretsa imitima y'abantu kubera iki uri gukina n'amaranga mutima y'abantu umukobwa uyu munsi dufite abakobwa batari abaseriyeze we yumva gusa yaryoshya buzima kandi ikintu namaze kubona nuko ubuto bushukana ubuto ubuto burashukana ubuto buragushuka bukakwereka ko uracyaryisi uracyafite igihe ariko ubuto ntago bukwereka kuri gukura wishuka wibaza uri gusaza kandi buriya 90 formula yo gusaza ibaho uko ugenda bakuririmbira joyeux anniversaire umwaka ni ku myaka iri kugenda yicuma ikibazo si uko uri kwicuma imyaka ikibazo uri kwicuma n'iki wowe so ubuzima nkunda kubwira iki kintu abajene ubuto ntibukemerere meme n'abadukurikiye ntimukemerere ko ubuto bubashuka ubuto ntibukabashuke kuko ubuzima ntago ari brio hari abantu bibwira ko ubuzima bwabo no ni brio urabona kera tukiga hari ukuntu baduhaga mwarimo akatubwira muri primaire nguze gukorera hano kuri brio noneho igisubizo cya nyacyo uze kugishyira kuri propre noneho hari abantu baba bari kurya isi cyangwa se n'ubutoya bakibwira ko bari gukora kuri brio hari igihe bazakoporora nshuti yanjye ntagiye cyo kuzakoporora kiriho nimba uri kurya isi uri kuyirya ubuzima uri kubukuraho beta bamaso hakiri kare umenye icyo ushaka hakiri kare kuko imyaka iri kugenda mubwiriza niho Salomo yabivuze arabireba ngo yasanze byose ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga umva ikintu yavuze gisokomeye muri 12 abwira abantu ngo nuko ngo mujye mwibuka umuremyi wanyu mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza iminsi mibi hano yavugaga niyo y'imikure yo gukura hari igihe ugira hano ukaba ati imyaka ikinjyanye ngeze kuki ugakanguka igihe cyarenze so inama rero yatangaga jya wibuka umuremyi wawe impamvu yatanze iyo nama nuko iyo wibutse umuremyi wawe mu minsi y'ubuto bwawe umenya uburyo ki uwo muremyi aguha revelation ndetse n'ishurirwa uburyo ki ubyaza umusaruro iyo myaka yawe ikiri mitoya so icyo navuga abantu usanga abantu bari kwinjira mu relation cyangwa se mu relationship aho ugasanga binjiyemo before bakoza makosa uyu munsi urajya kusanga abantu benshi muri relationship babaye heartbroken barakomeretse mu rukundo kubera iki umusore araho agateretse umukobwa wa mbere ejo bagatandukana agateretse wa kabiri donc umuntu uri gukora ibyo bintu uri gukina n'amaranga mutima y'abantu abantu benshi biruzanya ibikomere nk'ibyo ngibyo hari n'uvuga ngo abagabo bose ni bamwe nshuti yanjye bose si bamwe sibamwe ahubwo nuko wahuye n'ababi cyangwa se abagore abakobwa nta muzima ugihari abazima barahari ahubwo wenda nuko utarahura nawe senga uhure nawe so actually nicyo kintu navugaho kuri icyo kintu tugaruke uvuga iki nko ku mukobwa agiye kwiteretera kavuga ati ibi ntabyo ndakuze nujuje ibi bintu byose Jackson yavuze reka genge kwirebera ukuntu nabimwibwirira naramukunze ndabona uri amugabo ari sawa reka ngenge kubimwibwirira Stina biragoye nuko washatse wafashwe ngira nafashwe mubimunaza kugutereta ari kumwemera
ntago ngira ari kumwemera ku giti cyanjye impamvu kina ari kumwemera buri harako nabagabo duteye najya mbisobanure ho gato haruko nabagabo duteye abagabo turi so logical abagore bari so emotional none umugabo uri so logical abatekereza kavase uyu mukobwa uje kumbwira ikintu yankunze kuko buriya kira ni cyemezo kidasanzwe guhaguruka kajya kuvuga ngiye gupropose umuntu stina ni memo nabagabo bajya kubikora ujyayo wahahamutse umutipe ajya kubivuga yarayijura vase ndabivuga he ndahera ni ikintu kibanza kikamusaza amaranga mutima ye ajya kubikubwira vase ati nubundi kama mbayambaya pa ndakikubwiye none kubona umukobwa araje akabikora icyo giye duri kintu image hitiza mu muhungu ati bate uyu muntu aratekereza nkuko nge ntekereza umuhungu ahita mubonamo nk'umukompeta kubera iki azanye side iri logique kandi umuhungu afite side iri logique ubwo bishatse kuvuga iki okay reka nsubane umugabo kazi eh ufite umugabo ni uteri yo ntambwe ko ni responsibility y'umugabo guteri ntambwe akajya gudatinga none akabona umukobwa mujeho uwo mugabo ahita vuga uyu muntu uje kundatinga gutya nitugera mu rugo bizagenda bite bo abadukurikiye wenda ntibaze kugira maybe ko ari nabantu wenda umukobwa ya datinze umugabo bakanabana akababanye neza imana ishimwe ariko abenshi umugabo ahitamena ah uyu muntu aransuzuguye kubera iki ujyanye authority kandi authority iteka ibihora kuri side y'abagabo so usanga rero bimeze bite usanga hajemo iyo conflict umukobwa aransuzuguye ubona ngiyewe umugabo kuko bashaka gukipinga ka kantu kiwe ka respect na haruko nabagabo tugira mu bwibonemo kuntu so ugasanga biteje icyo kibazo ariko mu byukuri nanone dushingiye ku mahame ya Bibiliya nta mukobwa wa Teresa oya nawe ariko mu byukuri simbiciye hiteka nta nikidasanzwe mvuze ariko biba byiza uyu muhungu ariwe wateye intambwe bigira meaning freak cyane kuruta meme n'umuco nyarwanda nta mukobwa witeretera nta mpamvu ariko mbonera ngo bazigigino hari imvuga iri hano hanze ivuga ngo ndongora nitunge ati mpindurira ubuzima byonyine ati ni bana amafaranga ufite nta kibazo nta kindi nitayeho ngewe ubwo n'umukobwa ati ngewe ndongora nitunge ibyo mu rugo nzabyimenyera ntarasi ariko n'abakobwa bafite amafaranga menshi muri bisi ati ntarasi nzakwaka na ki imodoka ndayifitiye ahubwo nawe nzakugurira indi ikintu nkeneye nuko mpindurira ubuzima ukanyeza amagambo y'abantu ari hano hanze ni ya pressure ugasanga murakubwiye ati tugire vuba nkure mu nzira ni ya pressure ariko urwo rugo sinzi ko ruzaba ruzubakwa kuko hari abantu tugomba guha agaciro hari ikintu cyatakaye agaciro ka marriage urushako vari yayo hari ukuntu kubera ama divorces menshi n'umuntu ashaka yavuga ati apfureka ngiye ni ningera bikanga nzagaruka deja uvuga gutyo urwisha utararugeramo abantu basigaye baratakaje value ya marriage agaciro kurushako nakwakubaha urushako yes so ibyo bintu kubera ko byatakaye buri wese asigaye nyine abifata uko abyumva ariko mu byukuri ntibyagakwiye marriage ni ikintu cy'agaciro cyane ni ikintu kuko umuryango ni ikintu gikomeye stina kuko nubwo ugiye wivuga gutyo ejo mushobora imana kubaho umugisha mukabyara nimutandukana ntunuzi gikomere umwana azagirira mu rugo abantu bakwiye kureba victims zizabaho nyuma yo gutana izo nzira karengane zizabaho n'imiryango divorce ni ikintu cyica ni ikintu kibi cyane ku buryo umuntu meme n'umwanzi wawe ntiwabimwifuriza ariko abantu mbere yo kwinjira mu rushako babanze babitekerezeho kuvuga ngo ngezayo nzitunga nziyeranja mu byukuri urwo rugo rwubakiwe kuri icyo kintu I'm not sure ko rwakomera kandi n'urusenyuka abana bazakomereka imiryango izavugwa none n'uwo muntu ahubwo azakomereka cyane kuruta woba wumva nkura mu nzira gusa tu ariko nugerayo uzaba expose none muri divorce usange kuko nemera ko every level has a new devil buri urwego rwose rugira amatake yawo n'umwanzi wawe nugera mu rugo ukagira divorce izakubabaza cyane kuruta uko ari kwigumirira usingo ukazashaka uwo mubyumva kimwe so nta mpamvu yo gukorera kuri pressure niyo waba ufite amafaranga nkura ahangaha urugo ntabwo rwubakwa na pressure urugo ntabwo rwubakwa n'abandi bantu urugo ni wowe ubwawe na convincement ufite mu mutima wawe wumvuga ati ibintu bigomba kugenda gutya so nta mpamvu yuko abantu binjira muri ibyo bintu bahubutse batwawe n'ibyo niyo myumvira ubivugaho iki kuri iyi mvugo ngo nta myaka ijana
na myaka ijana nta gikwe abajene benshi n'imvugo bon dushobora kuvuga ngo ntago nahakana ko zitari mu itorero n'abajene bakije yakubwira ati sitina sinkubeshye nta myaka ijana hari nta gikwe igikwe wapi ofete bido bino sitina nge mbibona siri tumwe nta gikwe n'ama blog n'ama blog ntago ari bari ibintu biba biri seri nta muntu n'umutakwifuza kugira umuryango Hari umuntu bisubirisha makakubwira ati wango nta gikwe. Uwabari igikomere rero. Ariko abari igikomere. Kuko hari igihe tukakoreye mu miryango isa nk'igoranye ugasaba umuntu nta mpamvu yo gushaka n'ubundi ntawe wacubatse ntawe akabibona akabika muharezo nyinshi abati apo nta gikwe. Ariko mu byukuri nuko ushatse kubi kuko buriya kuba waravutse wenda mu miryango imeze gutya kuba warakoreye mu miryango ntago bivuga ngo nawe uzabaho gutyo. So kubera ko twe turi n'abakristo Kristo ari mu buzima bwacu deja duha avantage ko zaho tuzabaho neza kuruko tuko twabayo so nta mpamvu rero ibyo byo kuvuga nta gikwe nta myaka ijana icyo nabivuga ni blag na materema abantu bazana kugira ngo utekereza se ko bitari ku affect imibereho y'urubyiruko muri iki gihe sha nta gikwe ishobora ku affecting umuntu n'undi wabaye affected kuko nk'ubu ngubu hari ubusambanye buri hejuru muri iki gihe abantu ibintu basigaye barabyoroheje akavuga ati ngiye niba nifitiye umuntu turyamana icyambere sindyamana n'umugore w'abandi ngo abari gucunya mu mugabo icya kabiri nanjye nta mugore nta mugabo mfite bo uyu mwana turemerana reka nkoresha izo mvugo wenda abantu baraza kubyumva ntibibakomeretse nkoresha izo mvugo kuko akenshi usanga arizo zihari ati muri worship team ngiye nifitiye umwana rwose twarabipanze ko nibishoboka igikwe kirahari kandi n'ikitanaboneka nta myaka ijana urumva akaba yifitiye umuntu baryamana badacana inyuma basezeranye ubwabo rwihishwa ubwira ati nsure geto nanjye nkusure dusohokane ubuzima bw'abantu babayeho gutyo usanga bidafite naho bihurira niyo mvugo ngo nta gikwe n'ubundi ukumva yuko nk'uwo muntu impamvu abifata gutyo ari uko afite uko arangiza bezweze rwihishwa sita nemera ikintu kimwe buriya buri nyuma buri action yose haba hari reason behind umuntu n'ubundi ujya gutera intambwe akavatireka mbigenze gutya haba hari impamvu iri inyuma mu by'ukuri iyo mpamvu ntago ari ntagikwe iyo mpamvu usanga sometimes hari ikintu cyamubaye kikamushoka akumva ko ubuzima bwe bwarangiye akavati n'ubundi n'ibi ngibi wenda twivuga ngo ntagikwe impamvu nkoresheje mvuga ngo ntagikwe wenda n'abayizanye batumva yuko ndi kwibanda kuri ntagikwe ahubwo ndi kureba ya mpamvu ishobora gutuma umuntu adajya mu rushako ese nuko afite umuntu n'ubundi baryamana ndajya mu rushako ze kumara iki mfite umugore n'ubundi turyamana nta ntera pressure iyo arataha akora shift agataha reka mbivuge gutyo shift agataha agataha nta ikindi ngiye kureba mu rushako ni iki nikagaciro kurushako katakaye nikagaciro usibye ko nibintu byo bavugaga muri no minsi ya nyuma satana ari gukora cyane ikindi cyakabiri amarari y'abantu yabaye menshi donc amarari siri tumubajene meme n'abantu bakuru bibaho ariko nanone umubajene amarari yabaye menshi opportunities zibya wundi kera hari ukuntu wajyaga gukora icyaha ukajya kugishaka ubu none cyaha kiri around ntago ujya kugishaka kiri aho hafi yawe so usanga rero kubera amarari y'abantu kubera nanone kuti controla ugasanga bagiye muri ibyo bintu ariko finally bizaffect ubuzima bwawe uzareba abo bantu at the end birangira n'ubundi bari kwicuza baregreta kuki nakoze ibi impamvu ikindi kuvuga gutyo nuko ubundi kintu imana yapangaga nuko umenya kwanza ni he reason behind imana itangiza umuryango kuko imana yatangije umuryango so rero kuryamana kuriya ibyo bari ibyaha n'ubusambanyi so kandi ubwo busambanyi bwose bugira efe nzi neza ko ushobora kurwaramo iyo izo ndwara ushobora gutera madawenda ushobora nabayakuramo usanga biri ku producing ibyaha byinshi kandi bitari bigakwiriye icyo nshaka kuvuga bantu babiri mu ni byiza ngo bahinduke ni byiza ngo buresa tekereza bati reka ndeke kwiyangiza ubu reka ni keeping ejo hazaza naho kuvuga ngo ndarangiza ubusore bwawe uri kuburya kandi uzicuza so iyo rero uri gukora ibyo bintu mu byukuri ikindi gikomeje na kongera Justina mu byukuri unaramutse nabyaye n'umwana uri muri ibyo bintu wazamubwira ihete monyaje yawe ese azakwigiraho iki ese kuko uzaba umubyeyi muzima uba muri ibyo bintu nabyo no kubitekerezaho
Eske uramutse ubyeye umwana agakora ibyo ukora wakwishima? Ntekereza ko abantu bagombye gutagetinga ejo hazaza cyane ndetse na future yabo cyane kuruta ibingi, kuko ibi ni iraha rya kanya gato. Muranezerwa meme uko mushobora no kunakundana ukwezi kumwe abiri mugatandukana hakaza undi uzazuhora uryamana n'abantu ejo agenda azana undi uryamana at the end. Kandi siri tubakobwa meme n'abahungu abantu bakwishyiraho discipline hamwe no gusenga. Kristo ni wonyine wagwiza imbaraga. Hari igihe abantu mu muntu abafite iyo addiction ariko ubwo bubata ariko muri Kristo Yesu turabaturwa, nicyo nizera. Muri Kristo Yesu turabaturwa, icyo ugomba gukora nuko ubuze. Kandi Stina, abantu bakora ibyo bintu babarushye. Nta muntu nezere, kuko birevuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Umuntu uba muri ubwo buzima buri gihe aba yicara akaba ati nzabivamo rya, ko abarushye. So icyo navuga, umuntu wenyine uturuhura ni Kristo. Wowe urushye, tera intambwe, jya mu church, saka umukozi w'Imana runaka, ariko bohoka, bohoka. So rero usanga abantu barushye, kuko niyo umaze gukora icyaha ahanini buri wese aricuza, akaba ati mbikoreye iki, mbikoreye iki. Ikindi cya kabiri, uba uri gutakaza agaciro kawe mu bukobwa cyangwa se mu bugore Imana yatanze. Ku gitsina gore hari umwihariko Imana yatanze, no ku gitsina gabo hari kimwihariko yatanze. Iyo uri kugenda wangiza ubuzima bwawe gutyo, uri gutakaza ya dignity bwabo, agaciro kawe. Umugabo uri gutakaza ubugabo bwawe, donc ubusanga uri guproducing ibindi bintu. So icyo navuga, ibyo bintu ntibikwiriye, ibyo bintu namarari, ibyo bintu nibyaha. Icyiza abantu nibihane bahindukire. Ikindi, ibyo bintu byaha nk'ibyo bizana umuvumo memo ku gihugu, ku itorero, ku miryango. Nimo uzasanga hari ama divorces menshi, abana benshi baba rejected. Uyu munsi umwana umuntu aratera indi umukobwa cyangwa undi akamwihakana, undi nawe akamwavuruta cyangwa se akamurera ariko akamurera afite umubyeyi umwe. Umva icyo gikomere cy'uwo mwana. Donc usanga ibintu nk'ibyo biri kugenda byangiza societe. Icyo navuga, bantu mumeze gutyo bahinduke. Kristo arahari ku bwacu, nimbuta nabishoboye shaka abakozi b'Imana bakwapro bagufashe. Ariko icyo navuga, ibyo bintu ni bibi, si byiza, nta hantu bijyana ejo hawe hazaza. Yeah. Gira ikintu umbwirira abana b'abakobwa bumva yuko kujya mu rushaka ukiri isugi. Hari imvugo iraha hanze ngo ubuse ngo ndabika ubusugi nyine ngo ubundi bimariza iki se nigera mu rugo, biramarira iki? Stina, reka nkubwire abakobwa. Ati si uwo mugabo uzanshaka n'ubundi agasanga ndi isugi mfite imyaka 25, 30 agasanga ndi isugi, azavuga ko iwacu turoga. Stina, reka nkubwire akantu gakomeye. Bakobwa namwe muhuriki, buriya nta gift ikomeye waha umugabo wawe mugiye kubana nko kumuha ubusugi bwawe. Nta gift ishobora kurenga icyo kintu. Umugabo wese ushatse umugore agasanga ni isugi, nkubwije ukuri, ubu mubitsemo ikintu ku buryo umugore azahora ku respecting. Kubera iki? Ni gift umuhaye adashobora kubonera agaciro. Nimo mushaka kubabwira, hari impamvu nyinshi zirenga ibihumbi zatuma ukipinga ubusugi bwawe. Icya mbere ni uko iyo umugabo umukoreye icyo kintu, biragoye ko umugabo ashobora kuzaguca inyuma. Niko mbyumva. Biragoye. Kuko uba umukoreye ikintu gituma ahora atekereza ati ha, noneho iyo bikubitanye we yarafeyirinze, ahora kwirahira. Avuga ati yakoze ibyananiye. Umugore wanjye nabaha umugore wanjye. Donc ahora agenda avuga umugore wanjye. Nge mfite kapo ifite iyo testimony y'inshuti zanjye, n'umugabo agenda yirahira umugore wanjye. Donc kubera iki? Icyo kintu cyaramucallenginze cyane. Ni umugisha udasanzwe ku mugabo guhabwa iyo gift y'ubusugi bw'umukobwa. So ufite rero impamvu nyinshi zatuma ukipinga ubwo busugi. Iyo ni imari ikomeye. Ni imari ikomeye, Stina. Ni imari ikomeye kuko sha abandi bagabo wenda bazatayipinge batubwira ama comment yabo, ariko ni ikintu kidasanzwe ku mugabo kwakira gift imeze gutya. Nge mbyita gift. Ngaho humuriza na babandi rero babutakaje. Ababutakaje nta kindi ababwira ni uko muri Kristo hari abatakibufite, bavuga ati yewe Jackson ntago ibi bintu ngiye rwose, iyo gift ntanyifite. Oya, nta mpamvu yo kwijajinga. Kuko bibiri yavuga ngo
uwakiriye Kristo abahindutse cyaremwe gishya ibyakira byose babirangiye icyo navuga nuko amakosa wakoze ntagagomba kugucira urubanza kuko muri Kristo amakosa yawe ahinduka mashya so icyo nshaka kuvuga nta mpamvu yo guhora wicira urubanza ahubwo wabaye mushya dore ahubwo ikibazo cy'abagihari nuku nugusubira muri icyo cyacyo cy'ubusambanyi nyuma yo kwakira Kristo kuko busubiye mu byakera ariko nta mpamvu nimwe Stina nta mpamvu nimwe kuba warakoze amakosa bwa mbere nta mpamvu yo kugira ngo umuntu akubonere mu ndorerwamo ya makosa yawe twese twarakosheje twese Biblia iravuga ngo twese twari kure ariko kubwa amagaraso ya Kristo twigijwe hafi duhinduka baraganwa na Kristo donc nta mpamvu yo gora twicira urubanza nta mpamvu yo gora tuyoborwa na pasti zacu cyangwa amakosa twakoze oya muri Kristo Yesu duhinduka icyaremwe gishya ya Wenda dusatira ku musozo kugira ngo uze kugira ubutumwa bwihariye bwawe zo guha abantu ntakubajije ikibazo runaka kuri wowe urubatse wenda nubwo twavuga udakuze mu rushako tuvuge yuko uracyari mu mayan couples gira ubutumwa runaka ubwira abantu bari mu rushako nka message runaka ushobora gutanga ku bantu bari mu rushako bakiri bato ibintu bikiryoshye ibintu bikimeze neza hari abantu barenda kuvuga ibintu hari abantu batabatisha nuko atarageza ku myaka ingahe byose abayigira abavuga kuriya no kubera ko atarakubita nk'imyaka 8 10 akiri wa wundi abyuka bona wa wundi ajyama bona wa wundi ngo yumve ko afite impamvu runaka yo kumuca inyuma gira ikintu ubwira abantu yaba ari abakuze yaba ari abari muri murushako rukiri ruto reka mbivuge gutwe nubuhe butumwa wabaha ku kintu cyo kuvuga ngo aracyari wa wundi so kuko bivuze ndacyari muto murushako ubu ni imyaka 2 giye kuza ejo bundi imyaka 2 none sibyo katari na mike cyane kuko hari na nzi abo basenya bari ku mezi 3 mwakumwe so nta bidasanzwe yego kuko sindahura na ma experience manini akomeye ariko nanone abantu bamaze imyo myaka irenze 18 so biranagoye kugira ngo ngire icyo mbabwira vraiment biranagoye ariko reka nibwira ahubwo bakiri batoya abakiri batoya ntitukumve ngo kubera runaka byagenze gutya kubera runaka ya ferinze gutya nati nawe bizakubaho kuko sitina usanga uyu munsi 80% society ivuga uburyo urugari rubi ariko mu byukuri kubera ko abantu runaka bavuze ntago bitabihindura ukuri kubera imbaga y'abantu benshi bemeje ikintu ntago bigihindura ukuri usanga nk'ubu nkanje nahuye mbere ko nshaka hari umuntu wigeze kumbwira ati se shaho nkawe uracyari muko nashatse nkiri muto aho ati se shaho kukiri mutoya ugiye kwiyahurira iki can you imagine se shaho kuri mutoya Jackson ko tukuza ugikura ugiye kwiyahurira iki mu byukuri nko guhita wumva imitekerereza afite sitina reka mvuga ijambo rikomeye urugo ni rwiza marriage ni nziza ariko ntuzahubuke nta kintu kiza nk'urugo ariko uzi kwinjira ahantu uvuga ati ngiye gusanga umuryango wanjye umwana wanjye umugore wanjye umugabo wanjye wumva ni ikintu kidasanzwe Imana bahagize umugisha no kabaho umwana cy'abana aba ari ibintu by'umugisha udasanzwe cyane ariko kumva umuntu yarukubitikiyemo araza kubwira he ugiye gushaka ya ya afite izindi experiences ariko ntibivuze ngo kuba wararwubatse nabi bivuze ngo nanjye nzarwubaka neza ingo zose ntago zubakwa kimwe so icyo nshaka kuvuga nuko abantu bubatse bo guca intege abantu batarubaka bo guca intege ati urugo hene no kuba waragize bad experience ntibivuze ngo nunda zayigira ahubwo icyo ukora wowe shaka uburyo wakwigisha umuntu kuko umuntu atsindwa mu rugo bura abari bari biri umwe afite weaknesses n'undi weaknesses kubera iki hari n'igihe usanga abantu bageze mu rugo batangira kugirana ama conflict kubera iki kuko sitina urugo rwubakwa n'ubwenge reka mbivuge nakanako urugo rwubakwa n'ubwenge bira bivuga mu migani 22 ngo by wisdom the house are built donc kubwenge kuri wisdom urugo rurubakwa ubwenge buhe kumenya ngo uwo tugiye kubana ni muntu ki kubera ko sitina abantu babiri biragoye ko mushobora kubana mutagirana du conflict it's a part of marriage ni bimwe mu byubatse marriage kubera iki ndabihe impamvu imwe nge wowe ndankuriye mu gice runaka mfite imyumvire nakuriwemo mfite uburere naboneyemo mfite aho nakuriye influence nabonye
undi tugiye gushaka nafite aho yakuriye. So gufatiyo abo bantu babiri batakuriye hamwe meme n'aba twins n'impanga n'abantu bavukana bagirana ibibazo ibaze no umuntu bavuye muri distance abo bantu kubahuza ntago uvuga ngo bagiye kuba ku rugo ngo tuzaba marayika bashobora kuzagira umwe yumva a undakumva b umwe akazana kimwe undakazana kimwe ikibazo suko ibyo byaje ikibazo mu isetoringa gute mubikemura gute mubate okay uyu nguyu numba ameze gutya kumva mugenzi wawe apana kumva ya listen ahubwo ku understanding so ntekereza ko icyo kintu ari cyo kintu abantu bakeneye cyane nabyo navugaga before you get married man biba byiza kubanza kujyana ibiganiro biri deep kumenyana cyane muri relationship abantu bagombye kubikorera mu mbere y'uko mwinjira muri marriage so wenda tuzakomeza wenda kuri bino biganiro ko ni kiganiro kinini cyane ariko cyo nabwira abantu aba young couple bagabo bagore man mugira urugo rwiza urugo ikindi kinabonye ubwenge ikindi commitment commitment kwiyemeza uzi kwiyemeza ukavuga ati ebana nzakunda uyu mugore ndagukunda amanywa nkunda igitondo imvura igwa donc bantu bubatse bakiri bato cyo nababwira man mukundane mugira iyo commitment muryoshye Jackson bafite ubwoba bate abantu baravuga ati nuko tukibana ibintu bigishyushye sinange ibyo ntago mbyemera kunda umugore wawe mugabo kunda umugore wawe umusazi umugore mukunda nawe umugabo wawe umusazi ama surprise mani muryoshye namamvu yo kugira ibintu urugo ruba rwiza nari yo hagiye haba muto innovations yes mukora ibintu kuntu kudushya ikindi naje gusanga ibintu bitari meaningful biryoha muri marriage like ibintu by'ubusazi bidasobanutse ibintu byo ibintu sizi ko nabivuga udusurprise ariko pana abantu bazi ko kugira ngo umugiru ari ugusohokana ibintu bya danje ukamugurira gift wenda ikintu uyifite amafaranga ni byiza ariko sina uzi ko ari n'umuntu ushobora kugushimisha ata nk'urugero njye ku mugore wanjye ndi umukomedi mubita blague nyinshi cyane umugore wanjye agaseka akajya hasi kandi namukubise blague gutyo niyo twamara ukwezi tudasohotse biraba biryoshye kuruta njye hari igihe njye mukora surprise nkamwandikira agapapuro ukakamuherereza muri munzi nejo narakamwandikiye ubigenzo agapapuro juste gato nkamubwira uburyo ari mwiza mu nkamubwira uburyo mukunda nkamubwira uburyo ucreating ibintu sinzi mba biri kumvikana none se ninde ukakujyanira ndakijyanira cyangwa se nkakamushyira nko mwisha koshi yaba agiye kuzagira gutya kakagwaho urumva cyangwa se nkagashyira ahantu nzi neza nko muri dushe byange bikunda rajya dushe nakagira akabwo donc ura creating ntago nemera ko abantu bakiri young couples mane baryoshye urushako rwabo niyo message naba baruryoshye muhungu uryoshye creating ibintu ibyo umuntu yakwita nk'ubusazi no bi creating it's okay urugo ni freedom no kwirekura ntimukirekure kinini nimba mwababazanyije buresa ace bugufasa imbabazi bibaho umugabo wakosa apana byanyu by'abagabo ngo nta kugira ngo hari igihe umugabo wa kera abagabo ariko bakera ariko se babanyumva bakera biragenda bite ariko nze kabagaho kujya zace bugufunga gusaba imbabazi mumbabara nakubabaje afazara ahubwo yakugurira igitenge ariko sometimes izo gift uzana ntago ziza gukora ku mutima burya harahana ijambo rikora gift itakora yes ariko iyo umukubise kabisa mbabarira gukosa bibaho umugore ashobora ko yakosa mwese nta marayi kurimo saba imbabazi kandi ibintu namwe mube flexible urugo rugirana na flexibility so icyo rero nakwibwira abajene batarashaka urushako ni rwiza Stina urushako ni rwiza urushako marriage ni nziza usibye kuri very challenging isaba ubwenge isaba challenge ikindi isaba bantu baba bagiye kujya muri marriage biba byiza kugira ngo nuko muri misigaye mbona abantu babapare n'amarene bisigaye ari ibintu by'amafoto cyane urugero gakwiye kugira ngo urugo rugira ba umumenta nimivuga mentorship ndibaza abantu bari bubyumve cyangwa se umuntu ushobora kumuntu ururebera se nk'umuntu wende twavuga wabagira inama umujyanama so umuntu bimazemo igihe kandi ati oh ntibakora gutya bakora gutya babigenza gutya ntibagenza gutya ko habamo ibintu muba muri bashyashya mwese muba munjiye mu rugo ntimuzi uko bakora ibintu bigiye bitandukanye ariko iyo ufite umujyanama aho hafi aragufasha kumbe bigenda gutya so biba byiza rero kushaka ubwenge mbere yo kujya mu kintu ariko nanone ushake nanone aba mentors bagenda bagufasha hirya no hino naho ubundi bakobwa batarashaka abahungu batarashaka mufatireho
urugo ni rwiza nje sindi muri ba bantu bavuga ngo urugo ni rubi ngira urugo ni kuzimu ngo giye kwiyahura oya marriage ni nziza sitina urugo ni rwiza ni umugisha udasanzwe iyo ugize umugisha ukabona uwo mubyumva kimwe uwo muhuza fatiraho urugo ni rwiza pe yeah bo dusoza tunagushimira yuko wakoze cyane wakoze tuzakomeza tuganire ku bintu byinshi bitandukanye yaba ari nanone kuri iyi nemera ka ni sije ni topic ngari yagutse cyane abantu babakene kumera aho bikumenyaho byinshi n'umuntu uri buze kureba video adusigire comment atubwire akubaza ikibazo nta kintu bitwaye nejo bundi wagaruka kagisubiza rwose nta kintu bitwaye kuko urahari haraho teganya kujya oya ndahari kabisa bon murabyumviye ka hari n'ubuhe butumwa waha abantu soza icyo naho ubutumwa unatanga uyu munsi Ajax uyu munsi yes nabwire nubundi nta bidasanzwe ndakumiza muri yo muri yo topic twa turimo mbere yuko ujya muri relationship banzu making sure ko umeze neza gute ndabisobanura ni mbere ko uyengaging muri relationship kuko nzi abantu bagiye bakomerekya muri relationship none umuntu atandukanye n'uyu agahita afateraho nundi kandi mu byukuri umuntu abaye heartbroken ugiye ujyanye igikomere mu yindi relationship ugiye kucyubakiraho bantu ndagira ngo buri wese atekereze imbere yuko ajya mu kintu runaka ibyo bizaturinda ikindi holy relationship irashoboka nk'aba Kristo imibanire yera si ngombwa ngo kuba mukundana bihinduka iturufu yo kubajyana mu byaha hinduka iturufu yo kubatandukanya n'Imana hinduka iturufu yo ikindi navuga kuba mukundana ntago bibaha garanti yuko muzabana yes ntago bibaha garanti yuko muzabana ushobora kwirekura ikindi sitina navuga ibintu byinshi muri marriage cyane relationship ariko kuba umuntu avuga ngo kuba dukundanye tuzabana kuba umuntu agupromisinze ko muzabana iyo ni promise ntago ari action kuba bigupromisinze ejo mushobora guhura na obstacle ibatandukanya ntazita ku isezerano yaguhaye nimo mushaka kubabwira muhungu usaba umukobwa ngo muryamane cyangwa umukobwa ne wiryamana nawe kubera iki ntagura abashobora ko muzabana uzabashobora ryari ari uko mwagezeyo pasteur abahesheje umugisha government mwaciye mu mirenge bakabaseza to mwagezeyo hari ibintu maze iminsi numva abantu bavugaye ngo ama avance ngo nutama ngo sinabe ngo siwabyeme numva umuntu akubwira ngo muryamane before you get married ahubwo uwo muntu ni ikimenyetso kiza kikwereka ko uwo muntu atari uwawe so bantu navugaga bakobwa bahungu mwirinde ubusambanye cyane muri relationship kuko byafecta marriage yanyu niyo muntu ajyanyeyo mu mwara create inzu ndi mwuko uzabatera kandi ntimugerayo so message yanjye urugo ni rwiza ntakiza nk'urugo Stina ariko nanone ntakiza nk'Imana icyaba kiza no kugira Imana muri wowe Imana kanagufasha ukazanagira n'umugisha w'urugo rwiza ariko ikingenzi cyane turi mu bihe bya nyuma turi mu bihe satana ari gukora cyane ndasaba abantu bakiranuke ndasaba abantu baba abantu beza ndasaba abantu navuga byinshi ariko abantu turi mu bihe byiza turi mu bihe nanone bigoye ariko umwanzi satana ari gukora ariko nk'abakristo muri rusange ni igihe cyo kugira ngo dufatane urunana twegere Imana cyane dusenge cyane kubera iki niyo dusenze cyane nibwo tumenya imigambi y'Imana ku buzima bwacu iyo dusenze cyane nibwo imitego ya satani tugenda tuyicika iyo dusenze cyane tukegera Imana nibwo kamere yacu igende ipfa imanuka umwuka wacu akazamuka ugasanga umuntu ntakirwanwa na kamere cyangwa se ntakiganzwa na kamere ahubwo angazwa nk'umwuka ko biravuga ngo icyo umwuka ashaka nicyo kamere yanga icyo kamere ashaka nicyo umwuka donc bihora muri conflict ikizabikiranura iyo upfukama ugasenga ukajya ku mavi yawe kamere igende ipfa umwuka wawe ukazamuka kandi nta muntu wasenze tabaho mu buzima bwiza Imana igenda igirira neza abantu bayo biravuga ngo abantu ngo urufatiro cyariho rwanditsweho uwitekaza abantu be iyo ubaye mu buzima nk'ubwo ngubwo siti muri no bihestina tubona abantu benshi barasubiye inyuma mu buryo bwo gusenga mu buryo bw'ubanire bw'imibanire yabo n'Imana mu byukuri yo relationship yawe n'Imana yaje mu kibazo izindi zose wazajyamo nta garanti nago ikiza navuga nuko abantu bongera bagasubira ku isoko bakongera bagasenga bakegera Imana turi mu bihe Imana nayo igomba kwigaragaza Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ndabashimiye cyane kuba mwantumiye
Murakoze cyane. Murakoze cyane. Jackson ubibye imbuto rero senga iyi imbuto igira umumaro yere imbuto nyinshi cyane mu mitima y'abazumva ubutumwa. Reka ngusabe usenge dusoze. Turagushimira Imana nziza, turagushimira Imana y'ubuntu, turagushimira Imana idukunda mu izina rya Yesu. Urakoze ko watangiranye natwe ukabusuzanyije natwe, urakoze ku bw'ubutumwa butambutse ikiganiro dukoze kandi turasenze kugira ngo mwami buri wese uzacyumva kizakore ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Kandi mwami reka kizafashe ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo, abari muri relationship bakomeretse rekubahe komoka, abo babona nta cyerekezo rekubahuze nababo mu izina rya Yesu, abamaze kugira muri marriage rekubagire neza, ubigishe ubane nabo ubakomeze mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Dusengeye imiryango muri rusange, reka mwami imiryango iraterwa cyane, rekutugire neza umuryango nyarwanda turagukeneye kandi turakwifuza Mana. Reka ukomeze twigaragarize mu izina rya Yesu. Duhesheje umugisha abantu bose batubonye batukurikiranye, duhesheje umugisha Ino TV, Imana ibaho umugisha cyane kandi Imana ikomeze kugenda ibagura muri byose. Komeze twiyereke ubuntu bwawe tubeho kandi mbabazi zazitubeho ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze tubyizeye. Amen. Amen. Ya, murakoze cyane. Imana ibaho umugisha.